neza, ndagusuhuje wowe ufashe umwanya kugira ngo wumve aya magambo nk'aya ngaya yuje ubwenge cyane. Mu by'ukuri aya magambo y'inyungurabwenge ni amagambo aba arimo ibisobanuro bikomeye cyane ndetse afite ikintu gikomeye cyane aba ashaka kuvuga. Niba warigeze wumva amagambo nagiye ngarukaho mbere, ngira ngo abantu benshi nagiye mbona feedback bambwira yuko ari amagambo yaremereye kandi afite igisobanuro gikomeye cyane. Reka tugaruke ku nyungurabwenge y'uyu munsi, nyungurabwenge episode ya 7. Nawe rimwe amagambo ushobora kuba wakumva ni nk'amagambo ari aho, ariko iyo ushatse kuyasesengura cyangwa se iyo ushatse kuyumva mu buryo bwimbitse ukayatekerezaho neza, usanga afite igisobanuro gikomeye cyane. Tudatinze rero reka duhite tuyagarukaho. Episode ya 7 y'inyungurabwenge irimo amagambo agira ati: umusirimu asobanura neza ibyari bisobanye, mu gihe umusazi asobanya ibyari bisobanuye neza. Ndasubiramo rimwe: umusirimu asobanura neza ibyari bisobanye, mu gihe umusazi asobanya ibyari bisobanuye neza. Reka dufate akanya gato tugaruke tuyasesengura aya magambo. Nk'uko nayo babwiye, aya ni amagambo njye ku giti cyanjye mba nihimbiye cyangwa se mba nicaye nkatekerezaho nkayahimba bitewe na message runaka mba nshaka gutanga cyangwa se kugaragaza. Ubu rero reka tuyasesengure cyangwa se tuyasobanure kugira ngo tumenye aho dukwiye kuba twayakoresha cyangwa se mu gihe gikwiye kuba twayavugamo. Umusirimu asobanura neza ibyari bisobanye. Mu by'ukuri ubusobanuro bw'aya magambo narabyumva, ni ukuvuga ngo umuntu ufite ubwenge buzima cyangwa se umuntu utekereza ku byo agiye gukora, ufite ubwonko bukora neza, akaba ari umuntu udahubuka, akaba atari umuntu nyine ukora ibintu nyine bidafututse, ahubwo afata ibintu byari bidafututse akabihindura nyinemo ikintu kizima cyangwa se akabishyira mu buryo buzima, akabigorora. Afata ibintu byari bigoramye cyangwa se byari birimo amakosa, yangiza akabikosora. Muri make nicyo nashaka kuvuga aha ngaha muri aya magambo mu interuro ya mbere ibanza ngo umusirimu asobanura neza ibyari bisobanye. Nashaka kugaragaza yuko nyine umuntu uri normal cyangwa se umuntu uzi ubwenge, umusirimu ubundi agereranywa n'umuntu uzi ubwenge cyangwa se umuntu ukora ibintu bisobanutse. Afata ibintu nyine byari birimo amakosa, yangiza akabikosora, ya makosa yakavamo. Mu gihe nyine umusazi cyangwa se, ariko inteko y'umuco n'ururimi iranyihanganira, numvise iri jambo bararikuyemo, ariko narikoresheje mu buryo bwo kugira ngo mbashe kuba natanga ubutumwa, nyine banyihanganira. Kuvuga ngo mu gihe umusazi asobanya ibyari bisobanuye neza, ni ukuvuga ngo nyine hano ijambo umusazi nashatse kuriba narihuza cyangwa se narigeranya n'umuntu ukora ibintu nyine bidafututse cyangwa se umuntu ukora ibintu bitari byiza. Nirwo rugero rw'iri jambo nashatse nakoresheje, niryo jambo nifashishije kugira ngo nyine mbashe kuba nasobanuye amagambo cyangwa se natanga ubutumwa. Umusazi nyine ntanashaka kuvuga umuntu nyine wa wundi ukora ibintu bidafututse, ukora ibintu byuzuyemo amafuti cyangwa se amanyanga. We afatana bya bintu byari bisobanutse cyangwa se byari bigaragara neza, byari bifitiye inyungu abantu, yarangiza akabihindura amakosa cyangwa se akabizanamo ibindi bintu bibyangiriza bwite, kandi byari ibintu byari bisobanutse cyangwa se byari bifite agaciro, yarangiza akabyangiriza. Niko guterura ngira ni rero umusirimu asobanura neza ibyari bisobanye, mu gihe umusazi asobanya ibyari bisobanuye neza. Aya magambo rero ukazajya uyakoresha mu gihe ushatse nko kwereka umuntu yuko nyine hari amakosa arimo gukora, kandi akayakora mu bintu byari bigaragara buri muntu wese ko nta kosa rikwiriye kubibamo. Ibintu byari biri mu mucyo ariko agashaka kubizana mu mwijima cyangwa se agashaka kubizanamo amafuti, kandi buri muntu wese yabona ko byari ari ibintu bimeze neza. Nibwo watera umubwira nyine aya magambo, ari umuntu uzi ubwenge yahita amenya icyo ushatse kumubwira, akaba yakwisubiraho. Kuko umuntu umubwiye ngo umusirimu asobanura neza ibyari bisobanye,
mu gihe umusazi asobanya ibyari bisobanuye neza, yahita yumva yuko nyine hari amakosa runaka arimo gushaka kuzana mu bintu byari bimeze neza, none akaba atangiye kubizanamo akavuyo cyangwa se akaduruvayo. Mu by'ukuri aya ni amagambo uzajya ukoresha mu gihe nk'icyo ngicyo, kandi ntabwo bisobanuye yuko aya magambo mba nahimbye ukwiriye kuyakira 100%, ahubwo wowe ku giti cyawe nawe ugomba kwicara ukayasesengura ukumva nimba nayavuze yarimo inyungurabwenge kuko nk'uko nayiyitiriye, ukumva nimba arimo ikintu cyakubaka cyangwa se mu magambo yafasha umuntu wayabwira, cyangwa se yarimo ubutumwa wamubwira kandi ukaba umubwiye ikintu cyumvikana cyangwa se kigari, akaribwo uzajya ukoresha aya magambo. Ushimiye ko wafashe umwanya ukumva aya magambo nk'aya. Niba utarakora subscribe kuri channel wayikora, kuko dufite ibiganiro byinshi cyane bitandukanye biba birimo ubutumwa butandukanye bwafasha abantu cyangwa se bwadufasha mu buzima bwa buri munsi. Niba utarakora subscribe wayikora, icyo gihe kugira ngo ujye ubona n'ibindi biganiro nkimara kubishyiraho. Ngushimiye ko wafashe umwanya ukumva ibiganiro, tuzasubira mu kindi kiganiro. Inyungurabwenge yo nakagaruka, rwose hari amagambo menshi cyane abarirwa muri za magana nanditse, umunsi ku munsi tuzajya tugenda tuyagarukaho, episode zose zizagenda zigaruka ari nyinshi cyane. Ubwo rero turi kumwe no mu bindi biganiro bitandukanye ngenda nkora, ubwo sawa turi kumwe.